abaririmbyi ndabakunda mumaze kuririmba mba numva nabafasha ariko njye zaranje butsama ntajwi ngira byararangiye rwose ntajwi ngira mwarepetaga ndi guca murumva n'ibyavamo ntago byavamo Imana yankuye gogose indimbo koresha tubifata byose cyo bita kuroringa mani nababonye abacibagerayo bise mbashona bubazi ibyo ndi gukora dushyiraho rice uretse ko muri iyi minsi nashaka kujya ndirimba hip hop kugira ngo n'ababaji babyumve Yesu yadukuye ku mihanda tuzana mu itore kuko Imana yakunze abari mu isi cyane byatumye itanga umwana wayo w'iki akavuka akeneye urukundo mu muryango akavoma ibirohwa agasanga isa n'ikomando nyina ni burise ubwo urumva bazabyara icyo urumva atari jeti babuze uguhobera Yesu aguhumugisha zamura gusenya tabuka tushimiye kuko witeguye gukora bisumba cyane uko dusenze mu izina rya Kristo umukiza wacu amen. Haleluya haleluya zamura ibiganza turamukanye haleluya haleluya cyane nanone haleluya haleluya twihuse dufate byadusoma ijambo ry'Imana twumva icyo Uwiteka avugana natwe mu ijambo ryiwe muri uyu mwanya mwiza wo gutanga ubuhamya tugiye gutanga ubuhamya duhamya aho Yesu yadukuye muri iki giterane cyiza cyateguwe n'itorero ADPR Remera ku nsanganyamatsiko yo kurwanya ibiyobyabwenge n'inda zitateganyijwe baciye mu ijambo ry'Imana ryanditse muri Luka 19 rivuga ngo cyazanye umwana w'umuntu nta kindi ni ugushakisha icyari cyarazimiye nongeye irindi ryanditse muri Matayo 11 umurongo wa 28 havuga ngo mwese abarushye n'abaremerewe muze musange ndabaruhura amen. Yesu ashimwe cyane. Reka tuvuge amazina yacu n'umucamiza abaganira ijambo ry'Imana kugira ngo babashe kumenyana. Nitwa Niyonshuti Theogene ndi umugabo mfite madamu n'abana n'abakobwa babiri n'abahungu babiri kandi n'abana beza basa na se. Abana banjye turasa mwana Imana ishimwe Imana ishimwe ndi umupasiteri ndashimira Imana yaduhaye umwanya mwiza ngo tuza dutanga ubuhamya. Iyo ntanga ubuhamya mba mbyumva cyane ibi biyobyabwenge narabinyweye narabikoresheje ariko kubera urukundo rw'Imana nanjye rumara inyota runyuzuza umwuka wera. Izina ry'Uwiteka rihabwe icyubahiro. Abaririmbyi ndabakunda mumaze kuririmba mba numva nabafasha ariko njye zaranje butsama ntajwi ngira byararangiye rwose ntajwi ngira mwarepetaga ndi guca murumva n'ibyavamo ntago byavamo Imana yankuye gogose indimbo dukomera Yesu amashyi tumushimire. Uretse ko muri iyi minsi nashaka kujya ndirimba hip hop kugira ngo n'ababaji babyumve Yesu yadukuye ku mihanda tuzana mu itore kuko Imana yakunze abari mu isi cyane byatumye itanga umwana wayo w'iki kugira ngo umwizera wese atari ahubwo ahabwe ubugingo buhora. Mana ishimwe mu buryo bwose tuzavuga Yesu tuvuga akagira neza. Reka ntabwo ubuhamya vuga aho Yesu yankuye muri iri jambo rivuga ngo mwese abarushye n'abaremerewe muze musange uyu mwami
nari ndamerewe n'ibintu bigeze kuri bitatu byari binyishe. Nuza kumva uri muri iki giterane bikuremereye, uza kunyemerera gusengere. Yesu nahuye nawe akampa imbabazi, nawe aracyahari ngaguha imbabazi. Cya mbere nari ndamerewe nishwe n'agahinda, cya kabiri nari ndamerewe nishwe n'amateka, cya gatatu nari ndamerewe nishwe n'ibyaha. Yesu aratangaza, iri ni ijambo Yesu yatangaje, aravuga ngo mwese abarushye n'abaremerewe. Ntabwo ari abaremerewe n'ibi bibafure, ntabwo ari abaremerewe n'imifuka y'imicanga, ni abaremerewe n'agahinda. Agahinda ni kabi, gahinda karangiza. Gahinda gafite famiye, kagira nyirasenge, kagira se wabo. Gahinda kagira nyirarume witwa Maganya, kagira nyirasenge witwa Kwigunga, kakagira se wabo witwa Marira. Mukuru wa famiye yitwa Gahinda. Banzuye nawe yarakubiswe. Gahinda karagatsindwa, iyo byikubise ku muntu bigahinduka umutwaro. Umukuru w'umuryango nimba araza akagutsikamira, ariko Yesu niwe wenyine. Nta mudogiteri ubaho wagera mu ndiba y'umutima ngateruremo agahinda uretse Yesu wenyine. Nta n'umuganga washyiramo igipimo hano ngakuremo azunguze amabona ufite agahinda gapima 39. Hano wabona uretse Yesu. Mumukomera amashyi, mumukomera amashyi. Mana ishimwe. Igikomere cya kabiri ni igikomere cy'amateka. Amateka arakomeretsa, amateka arangiza. Umuntu wakomerekejwe n'amateka niyo yatashye ubukwe abandi bataraza yicara yihengetse, kavuga ati ni hahandi nibaza barampagurutse. Karari wakwigiye hirya, ngubwo yigiye hirya, ariko igira hirya utagwa. Arabona ibyiza atari ibye, ariko nawe byakubeye. Igikomere cya gatatu ni igikomere cy'ibyaha. Byaha birangiza, byaha birababaza. Nanjye nari ndushye, reka mbegere muvuge ngiyizire rata. Hano hejuru ni danje mwana. Haleluya, haleluya. Nari narakubiswe mwana. Kandi tumva ngo nari imbobo ukagira ngo navukiye mu buzima bubi. Navukiye mu buzima bwiza. Iwacu hari amamodoka. Najyaga kwishura imodoka nkagaruka n'imodoka. Narateteshejwe mu rugo, dufite abakozi banyosaga. Nkanywa igikoma bandirimbira. Nari mfite akagare k'udupine 3 nanyongaga mu gipangu, wowe wikuruza ku mutumbatumba. Ariko umubwiriza yaranditse aravuga ngo iby'isi byose ni ubusa, niwe kwiruka inyuma y'umuyaga natinze. Jenoside yakorewe Abatutsi muri 1994 iraza itwara imiryango, inshuti n'abavandimwe barashira, na bwa butunzi nisanga ku muhanda ndi mayibobo. Urumva ari nde wari kunyomora igikomere cy'agahinda? Urumva ari nde wari kunyomora igikomere cy'amateka? Wa mwana wavukiye muri bwa buzima mu minsi 100, mu mezi 3, kwisanga ku muhanda ndi mayibobo. Urumva ari nde ko 95 nisanga Rwanda gisi 96 hariho nozi imodoka ngangika mwana. Njambabazwa n'imbobo twabanaga Rwanda gisi tarakizwa bitaba yavuge ntagirakizwa. Duherutse gukubita n'ibiramobe ati fasta bayikuyemo amenyo. Rero urumva umuntu bakuyemo amenyo ntiyabasha kuvuga pasteur ati fasta ati fasta. Aturacyari faster.
ahita ambwira ngo nanjye narashatse nararongoye umwana w'imfura nabyaye namwise Theogene ngo nazakwibagirwa. Yanyisize umwana we yamwise izina ryanjye, bivuga ngo dufitanye amateka. Ndababara babarira imihanda, sinzibagirwa umugabo wanoraguye 96 Jenoside irangiye, ngeze ku Kinamba aramenya sinamumenya, hanyuma akazaga abandi ariko yokesha burushete n'ibitoki, arampamagara ngo ngwino urye, ndaza ndarya, aranganiriza, arambwira ngo uratinyuka kugukoresha nubwo utamenye nakumenye, umunsi wavukaga nari umuboyi w'iwanyu. Ankura mu Kinamba njyaniwe, mamara umwaka umwe ntacyo namuburanye, imihanda biranga nyine ndamujabuka nigarukira Rwandegisi. Ngeze Rwandegisi rero niho nangirikiye birenze, ngarutse nkubitaho direde ku mutwe, icyo bita kwikubita amani. Ibikoresho tubifata byose, umushumba wafashije nkabwi koresho tubifata byose. Cyo bita kuroringa mani. Nababonye abacibagera mise mbashona, bubazi ibyo ndi gukora. Dushiraho rici babyita gusepuza mani. Ntabwo waba umaze kwikubita ngo ugende nka Babiloni dufata ingendo zawe bawusi, uba wumva ingoma abandi none uwagendaga nk'iniga aragenda nka pasiteri. Dukomere Yesu amashyi tumushimire, reka nihute ndababara ndangirika, ibyaha biranyangiza, nisanga Nyabugogo ndi Marine igangika ku muhanda, hariya pipinyeri imbere ya Stivale kwa Buraza, imbogo twabanaga bagashitsi n'abakibindi baracyahari ntibarakizwa, ariko maze gukizwa no kwakira Yesu Kristo amindurira amate, agera mu mutima yamoramo kagayi. Mwana wakongereye ibyuma, mpora mvuga n'ejo nzavuga umuhogo n'itacu. Amindurira amateka, ndakizwa ndabatizwa. Dukomere Yesu amashyi tumushimire, nakambabwira soza ntabwo ari ubugingo gusa, iyo ukijijwe yomora n'ibikomere by'ibirarane. Yarabinyomoye agarura ibyishimo, Satani yaranyambuye agarurira agaciro, Satani yaranyambuye. Iyo ukoresha ibiyobyabwenge aho bitangiye kujyamo sha, muvuga ngo Imana imuhe umugisha. Ibiyobyabwenge birakwangiza, bagambane. Iyo ukoresha ibiyobyabwenge bigukura muri sosiyete, kugera mu rwego usura uwamwiganye, kugera mu rwego usura so wanyu nyoko wanyu, agahamagara reposi ngo ngwino uganirize umushyitsi, atari urukundo batinye kugusiga muri sa, kabandi tumusiga muri sa turasanga yitwaranye na cage. None wakoreshaga ibiyobyabwenge wari imbobo, Yesu amaze kumuha agakiza yicaranye na fande. Komera Yesu amashyi umushimire.
arashaka kuguha ubugingo ariko akomora n'ibikomere by'ibirarane. Ijambo rya kabiri, umuntu ukoresha ibiyobyabwenge n'ipfurwa ku muryango, kugera aho bamuvukana so na nyoko abatacyemera yuko yakubyaye, kiswa akugarurira agaciro mu muryango w'iwanyu. Ijambo rya gatatu, ni amaboko yawe uri gusenya ejo hawe hazaza basenyuka. Ijambo rya kane, ni amaboko y'igihugu. Niyo mpamvu itorero dushyiramo imbaraga n'ubuyobozi bwite bwa leta, tukaza hano bakesitara aya mahema, tukesitara ibi byuma, tugira ngo tubwire umuntu umwe Yesu ukamushaka kugira ngo amuruhure, amuhe ubugingo, kandi tukiri no mu isi amuhindurira amateka. Mpamvu zigeze kuri eshatu zituma abantu bakoresha ibiyobyabwenge. Ijambo rya mbere ni amakimbirane yo mu muryango. Mwana akavuka akeneye urukundo mu muryango, akavoma ibirohwa, agasanga ise ni komando, nyina ni buriseri. Ubwo urumva bazabyara iki? Urumva atari jetiri? Ise ni komanda se, akana karagira imyaka 5 kagiye mu irerero cyangwa garidiyene, kataha kagasanga se amaze kumeneka, nyina yarangiye, amakimbirane mu rugo. Ise ni ikimamiyo, nyina ni umujugujugu w'umusafuriya, akana kakahita gakusha, kakwepa imihini basa na nyina bari kurwana, kabona bitazavamo, kakagana umuhanda, kagera ku muhanda kagasanga kandi kamarine kaje kera, kakamubwira ngo gotomera utazaba imbwa wa murezi, akaba aracomye, bikahita bihwaniramo. Amakimbirane yo mu muryango, aba bana bakeneye urukundo, mubaho urukundo. Ijambo rya kabiri rituma abantu bakoresha ibiyobyabwenge ni amateka, uruhererekane rw'amateka. Amateka ni ikigeni kitwemerera. Ijambo rya gatatu, ikigare, abugendana nabo, ikigare ubamo. Reka mbabaze, ucuruza amakara asa n'iki? N'amakara. Ucuruza ifu asa n'iki? N'ifu. Ucuruza ibitoki asa n'iki? N'amakakama. Rebera ukwegereye mugutumeho, mufate mu kiganza. Ariko mwana wamufashe, mumbwire ngo utancika mwana. Ongera umumbarize ngo ugendana nande se? Ugendana nawe usa. Ariko yambabariye, iyo ntabwo ubuhamya ntabwo ndinjiji. Murabona hari injiji yambara ikoti na karuvati igashyiraho n'akuma. Yesu yaguhamagaye akomora ibikomere by'ibirara, akaguha izina ri yangubise. Izina rya mbere nitwa umwana w'Imana, irya kabiri mba umuvugabutumwa, irya gatatu mba umudiyako, irya kane mpita mbona umugore aragemera. Ubu nanjye afite madamu umwana, mpita mbona umudamu, mpita nitwa umugabo. Irya gatanu mbyara umwana w'ifura, mwita puramedi, mpita nitwa papa puramedi. Irya gatandatu mbyara w'umuhungu, mwita asa, mpita nitwa papa a. Iyo ukijijwe Yesu aguhundagazaho amazina. Irya karindwi mu muyobozi w'icyumba cy'amasenge. Irya munani mitamba mwari. Irya cyenda mitamba pastor. Shimira n'abayobozi banjye b'itorero bari hano, bareze uyu muhamagaro. Mu mirimo ya gipasiteri nkunda n'itatu, ni myinshi ariko harimo itatu. Wa mbere, iyo ndi kumanyura umutsima, arawumanyura ahereza abigishwa be,
nushaka urangije kwiga mu Bwongereza ariya meza ntiwayageraho ni pasteur. Nushaka ube watona ntabwo wayageraho ni pasteur. Umurimo wa kabiri nkunda mu murimo wa gishumba, iyo agiye muri Yorodani kubatiza ndi kumanukamo gake ngiye kubatiza abandi baji bahindutse bagahinduka abana b'Imana, kandi na hano barimo tuzabatiza ejo bundi. Nushaka ufite amakamyo 6 ari amazi ntiwayajyamo ni pasteur. Undi murimo nkunda ongera umpe Bibiliya, iyo ngiye gusezerana n'abahuje ibiganza afashe Bibiliya ndi kuvuga ngo ngiye pastor Niyonshuti Theogene kubw'ububasha neshwa n'ijambo ry'Imana n'itoro rya ADEPA. Nyirambege tabaye umugore wa Rudomo, Rudomo yabaye umugabo wa Nyirambege, Imana afatanyije n'abagitanduka. Ibyari ibyanga itambyeza bagataha bakarara. Ndanibuka ko nari Marine Nyabugogo, nibuka ijambo nasomye rivuga ngo mu mahanga yose uyu bagakora ibyo gukiranuka igira gute. Reka mbasenge hanyuma yo gukizwa ikomure n'ibikomere by'ibirarane. Mwese abarushe n'abaremerewe muze musange ndabaruhura. Jambabari iyo mbona uri gucoma uriya mwotsi umukurura gute ngo umwotsi umwe gusa uri gukomanga imageragere hariya mageragere ngo mucumbikira imyaka 25 kugufatana bure ebyiri biba bihagije burundu uri gukomanga uvuga ati mucumbikire. Ariko Yesu ateze amaboko akubwira ngo ngwino kuruhure. Nta mahoro y'ibiyobyabwenge, nta mahoro y'ibyaha. Ndumva afitiye ideni Imana ryo kuvuga ko Yesu ababarira, ryo kuvuga ko Yesu yamara, ryo kuvuga ko Yesu akura nikotini mu mubiri. Wari warishwe n'inzoga, wari warishwe n'urumogi, uno umukozi w'Imana kandi uretse n'ijuru Imana yanyemereye yamaye n'umugisha. Ubu mu modoka ziparitse hariya harimo n'iyanjye. Urarushye agahinda kakwishe, amateka aragukomerekeje, ibiyobyabwenge birakwishe. Zamura ikiganza ngo usengera ahuri. Abana mumanure ndaza kuba ndashaka gusengera uwemera akarushye. Imana ibahumugishe, Imana ibahumugishe. Mubaje hano nibagaruke, abaje hano nibagaruke, n'abandi shaka gusengera. Mpobera di babuze uguhobera. Yesu aguhumugishe. Zamura gusengera, tabuka ngura wiruka. Nimuze mwiruka mbatureho umugisha. Mwahuye n'ababaturahimire. Abaje hano nibagaruke ndashaka gusengera indushyi. Tebuka hagarara. Chika va mu byaha ntihagire uwo muzana, buri muntu yizana. Nanjye narizana. Yesu ngwino akomure ibikomere. Tebuka urabona ko ukirimo. Nudakizwa ejo itegeko riza. Afande uyu munsi hari umuntu ufungara, uyu munsi ni ku mbabazi. Dukomere Yesu amashyi, uyu munsi ni ku mbabazi. Ariko nudakizwa uyu munsi ejo ugahura na fanda azagutambikana.
Mana ikubabarire tebuka aha ntabwo twivuna nk'izi abana mube muretse abana ndaza kubasengera weho mbwira uje ukiri muto tebuka saba abashumba banjye igihe cyatambutse tuzagaruka kubuvuga mwigira hino muze mudufashire ivugabutumwa dusengera wowe amerekeje Yesu niwe yakomba ibyo bikomera niwe bikomera kandi usaba umushumba wacu abagira inama n'abase niba hari undi usigaye nawe naze. Yesu ni umunyembabazi, ni umugwaneza. Impamvu y'iki giterane, impamvu ubona abantu bose baje hano ni uko Yesu ashaka kugukiza. Niba hari n'undi nawe naze. Hasabe kandi abantu mwese mwicaye muhaguruke kugira ngo dukomere Yesu amashyi tumushimire kubwaba tumushimire. Niba hari n'undi usigaye naze natera intambwe ze. Impamvu y'uyu mwanya ni ukuguha amahirwe kugira ngo Yesu akubohore, agukize, akubabarire, agukure mu byaha, agukure mu ngeso mbi, aguha amahoro, akumara agahinda, akumara umubabaro. Icyaba kikuvunnye cyose agerageje uko ushoboye, ariko uyu munsi Yesu arashaka kugukiza. Tugiye gusenga Imana, ariko niba ari n'undi uhari nawe naze. Ibyaha wakoze icyo ari cyo cyose, Yesu yaje kugira ngo agukize, yaje kugira ngo aguhe amahoro. Nicyo cyamuvanye mu ijuru. N'uyu munsi arashaka kukuruhura, arashaka kukugira neza. Mwe mufashe iki cyemezo muhagaze hano, mufashe icyemezo cyiza cyane. Mwe muje hano, mwe muhagaze hano, mwafashe icyemezo cyiza cyane. Tugiye kubasengera. Mureke dusenge Imana. Mugiye gusubira amagambo mvuga, kandi mwebwe muhagaze hano turabashimiye cyane. Mufashe icyemezo cyiza. Yesu agiye kubakorera ibintu byiza mu buzima bwanyu, ntabwo muzabyicuza. Amagambo ngiye kuvuga muyasubiremo. Mwami Yesu, turagushimira ko waturinze, nubwo twari mu aha ariko ntitwapfuye. Turagushimiye ko watuzanye ngo twumve ijambo ryawe. Uyu mwanya tugusabye imbabazi byacu, udukize agahinda, udukize ibyatugoye, udukize intimba, utubabarire, udukize indwara zacu, ibyo tutashobora kureka udushobora kubireka. Amazina yacu ave mu gitabo cy'abarimbuka, twandike mu gitabo cy'ubugingo. Natwe tuzagukorera, natwe tuzavuga kukiza, natwe tuzavuga ineza yawe, natwe tuzavuga urukundo rwawe, natwe tuzavuga ko uri umwami w'abami. Tugushimiye ko utubabariye, udukize imivumo y'ibyaha, udukize za karande, kize ingeso mbi zose. Uhereye none ntituzasubire mu byaha. Ibyo tubisabye mu izina rya Amen. Mwami Yesu Kristo, ibiganza kuri aba bahungu n'abakobwa, abagabo n'abagore,
bahagaze hano imbere yawe uyu mwanya baraje kugira ngo babarire uyu mwanya baratuye bahagaze hano nk'abakozwe ku mutima bumva baragowe ukiza umwuka w'ubujura ababasa n'ubutura ubukize mwami Yesu ibiyobyabwenge ababaswe n'inzoga n'amatabi n'ibindi biyobyabwenge bitari bimwe turabasengera ngo uhereye none wibakize amaraso ya Yesu nababeho nababohore nabatunganye nabahindure bazima rwose uhereye none nibagira amahoro mu mutima uhereye none nibagira icyerekezo cyiza nibambara imbaraga nshya nibagira ibyiringiro bizima uhereye none turabasengeye kugira ngo batandukane n'umuvumo w'ibyaha baye kubaho ubaho ubuzima bafite impano zagukorera niba abakozi bawe niba bavuga butumwa niba baririmba niba batanga ubuhamya kugira ngo n'abandi babaswe n'ibibi babivemo maze bakuyoboke Yesu turagushimiye ko wababariye turagushimiye ko wibakoreye turagushimiye ko bitashoborwa n'abakoye tugukomeye amashyi tugushimira tugukomeye amashyi tugushimira kandi uhereye none ubashoboze zasubira inyuma bagira imbaraga umugisha ubahe imibereho ubahe gutunga ubahe gukira ubahe gutandukana n'ikibi cyose uhereye none imiryango yabo igira umugisha uhereye none nibakore neza uhereye none nibagire gutekereza kuzima uhereye none nibagira imbaraga tubatuyeho ibyiza tubatuyeho umugisha tubatuyeho amahoro tubatuyeho imbabazi tubatuyeho imbaraga ni mu izina rya Yesu tubisabye bakoze amen amen. arakoze cyane.